iyi si ituwe n'ibinyabuzima amamiliyari n'amamiliyari ndetse n'andi, ikaba inatuweho n'ibidafite ubuzima nabyo bipima amamiliyoni ndetse n'amamiliyari, amabuye, amazi, umuntu ndetse n'izindi nyamaswa zose n'ibimera. Ibyo byose ni ibintu biri ku isi bigiye bitandukanye, biri mu moko atandukanye, ariko reka tuvuge ku muntu. Iyi si ituwe n'amamiliyari y'abantu benshi cyane. Kuri ubu ngubu imibare igaragaza ko abantu batuye isi ari miliyari 8 ndetse na miliyoni 200. Abo ni abantu batuye isi. Gusa abantu benshi hari abatishimira uko babayeho bitewe n'ingano yabo cyangwa n'ingano y'imibiri yabo. Umunini cyane aba yifuza kuba umutoya ndetse n'umutoya akifuza kuba umunini. Ariko reka turebe, ese niki gym yafasha abo bantu bose, haba umuntu ubyibushye cyane ufite ibinure byinshi cyangwa umuntu mutoya ushaka kuba munini? Reka tuvuge kuri gym uno munsi. Nitwa Kevin Siwaninganje, mbahaye ikaze mu kiganiro Niko Kuri. Mu mateka ya kera cyane, igitekerezo cyo gukora imyitozo mu buryo bwa gym cyatangiriye mu Bugereki bwa kera, Ancient Greece. Aho niho havutse ijambo gymnasium rikomoka ku ijambo ry'Ikigereki gymnasium, risobanura gukora imyitozo wambaye ubusa, kuko niko babikoraga icyo gihe. Abagereki bakundaga imyitozo nk'ikinamico, gusimbuka, kurwana, kurasa umuheto no gusiganwa ku maguru. Mu gihe cy'Abaromani nabo bakomeje uwo muco wo gukora imyitozo cyane cyane mu bikorwa byo kwitegura intambara. Mu kinyejana cya 18 ndetse n'icya 19 mu Burayi hatangiye gufungurwa ahantu hameze nka gym, aho abantu bakoreraga imyitozo ya kijyambere, guterura ibyuma, kugorora umubiri ndetse n'indi mirimo yose ngororangingo. Mu kinyejana cya 20 kugeza ubu gym zatangiye gukwirakwira cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no ku isi hose, kubera abantu bashakaga kugira ubuzima bwiza no kugaragara neza muri iki gihe, ibintu bisanzwe ku rwego rw'isi. Gym yagiye yaguka mu buryo butandukanye mu myaka itandukanye. Mu myaka 500 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo ndetse mu myaka 300 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, mu Bugereki bwa kera habayeho gymnasium nk'ahantu ho gukora imyitozo no kwiga, abariho byatangiriye. Mu kinyejana cya mbere ndetse kugera no mu kinyejana cya 4 Abaromani bakwirakwije imyitozo ngororangingo mu bihugu byinshi bari barigaruriye. Ariko nyuma y'uko Roma iguye, kinyejana cya 4 ndetse n'icya 7 ndetse n'icya 6 gym zigenda zicika. Mu 1700 kugera mu 1800 muri Germany no muri Sweden hatangiye kuzamuka amasomo y'imyitozo ngororangingo, physical education. Abantu nka Johann Christoph Friedrich Gartmatz na Friedrich Lurjan nibo bafashije kongera kumenyekanisha gym. Mu 1800 kugera mu 1900 gym zikorera mu nyubako zitandukanye zatangiye gufungurwa mu Burayi no muri Amerika. Mu 1920 kugera mu 1950 mu gihe cya physical culture movement, imyitozo yo kubaka umubiri bodybuilding yakunzwe bigizwemo uruhare na Eugene Sandow. Mu 1960 kugera mu 1980 gym zatangiye gukwira ku isi hose. Mu 1965 muri California hafunguwe Gold's Gym izwi cyane, aho Arnold Schwarzenegger n'abandi bakoreraga imyitozo. Icyo gihe niho fitness na bodybuilding byatangiriye kumenyekana cyane. Mu 1990 kugeza ubu gym zigaragara mu bihugu byinshi ku isi hose. Hari na fitness club
mpuzamahanga nka Planet Fitness, Anytime Fitness, Fitness Trust n'izindi. Abatoza mu myitozo ngororangingo bagaragaza ko gukora siporo mu buryo buhoraho ari ingenzi ku buzima bw'umuntu, kuko bimufasha gukorana ibakwe mu kazi ke, kugarura imikorere y'ubwonko, kurinda umunabi, urungano no guhorana itoto rishingiye ku buzima bwiza buzira kurwaragurika. Mu iterambere isi irimo, abakora siporo bagenda batera intambwe ifatika, aho bava mu cyiciro cyo kuzikorera imihanda no mu ngo zabo, bimakaza umuco wo kugana ibigo n'inzu zabugenewe zifite abatoza b'inararibonye babihuguriwe babafasha umunsi ku wundi. Abahanga mu bya siporo bagaragaza ko zose zitanganya akamaro ku isonga. Ku isonga mu zigira akamaro harimo izikorerwa mu nzu hifashishijwe ibikoresho bitandukanye, izwi nka gymnastics cyangwa gym, ishobora no gukorwa n'abumva umuziki ikitwa gym tonic. Inararibonye mu bikorwa bya siporo by'umwihariko ibirebana na gym muri La Paris Club Hotel Nyandungu, Niyonkuru Japhet yaganiriye n'igihe ahishura ibanga ku mpamvu umuntu wese akwiye kwitabira gym ikamufasha kugira ubuzima bwiza buvanze n'igikundiro. Niyonkuru yize amasomo ya siporo muri kaminuza y'igihugu y'u Burundi, akina imikino itandukanye irimo basketball n'umupira w'amaguru mu cyiciro cya mbere muri shampiyona y'u Burundi, mbere yo gutangira urugero rwo kwigisha ibijyanye na gym mu 1994. Yanabaye kandi umutoza mukuru wa kaminuza y'u Rwanda mu 1997, amaze gushinga ibigo byinshi byigisha gym mu gihugu. Hari n'abatoza 4 mu bakomeye muri Kigali bamuciye imbere. Uyu Niyonkuru Japhet avuga ko gym ariyo siporo yasanze ari ingenzi cyane mu zo yize n'izo yakoze zose, kuko ikoresha umubiri wose mu gihe izindi usanga zibanda ku bice bimwe na bimwe. Avuga ko kandi umuntu wese aba akwiye kubona nibura iminota 30 ya siporo buri munsi, by'umwihariko gym tonic ku mpamvu eshanu zikurikira. Gym ni siporo ya bose. Gym ifasha mu kwirinda indwara. Gym ifasha ikomeza umubiri ukanagira imbaraga. Gym ivura umunaniro. Gym ituma umuntu asinzira neza. Ibi ni byatangajwe na Niyonkuru Japhet. Nawe ufite byinshi cyane wadusangiza, wadutangariza, tukungurana ibitekerezo kugira ngo tumenye uko tutwara imibiri yacu tugana iyo gym. Hari byinshi twavuga kuri gym. Iki ni ikiganiro kimwe dukoze. Mukaya ndaza nongere mbumvishe ndetse mbereke n'ibindi byinshi cyane byerekeranye na gym, ibyiza bya gym ndetse n'ibibi byo gukora gym, kugira ngo tujye dukomeza kubana fresh, tubane neza, tugendane mu murongo mwiza. Tanga igitekerezo cyawe muri comment kugira ngo tumenye icyo turi buze kongeramo n'icyo turi buze gukuramo, kugira ngo duhane ibitekerezo, tungurane ibitekerezo bizadufasha kubaka ubuzima bwacu buzira umuze, kugira ubuzima bwacu buzamere fresh. Ndetse kandi ukore na share, ukore na subscribe kuri uyu muyoboro wacu mugari, kuri uyu muryango wacu mugari, kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe umunsi ku wundi, kure no kunzogera. Ibi bizagufasha cyane kandi ujye unakora share kugira ngo izi nama mbaha ujye uzisangiza na bagenzi bawe, kugira ngo turebe ko icyo zahindura ku buzima bwacu. Nzi neza ko byagufasha. Nitwa Kevin Siwani Nganji. Iki ni ikiganiro Niko Kuri. Ndabashimiye cyane.